tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva re tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro cyacu nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ikiganiro cyubaka, no kuvuga ko wagirana n'umuntu ikiganiro cyubaka. Ikiganiro wagiteguriwe na Gataruhangara. Dusenge. Uwiteka Mana yacu, ni ukuri udukunda tutari beza, uduha byose ariko kenshi dukoresha nabi ibyo uduha. Niyo mpamvu tugusaba ngo utwigishe kugira ibiganiro byubaka bidufasha kubana twuzuzanya. Tubisabye mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Hari ubuhamya bw'umuryango umwe wo muri Amerika nshaka ko tuganiraho. Ngo uwo muryango yari umugore n'umugabo barimo batembera mu modoka yabo bagera ahantu mu misozi, ariko mu gutembera bagiye baganira iby'akazi kabo. Bari bafite restora, noneho bakagira abakiriya batinda kwishyura, bayigabanyamo akazi. Umugabo agatanga ibiryo, ni ukuvuga akakira abakiriya akababaza icyo bashaka kurya akanabibazanira, naho umugore akakira amafaranga ndetse akanishyuza abo bahaye amadeni cyangwa abo bakopye. Umugore rero aza kubwira umugabo ati ariko bagenda baganira muri batembera nyine bageze muri ya misozi, ati abo duha amadeni bamwe ntibajya banyishyura, niyo mbishyuje ntibabihe agaciro, ahari baransuzugura kuko ndi umugore. Niyo mpamvu nagusabaga ngo abo bansuzugura bose cyangwa abo nishyuza bose ntibishyure, ujye uba ari wowe ubishyuza, wowe bazakubaha natwe tubashe kubona amafaranga yacu. Umugabo aramusubiza ati ibyo ntibishoboka, ibyo ntibishoboka rwose, ntidushobora kubikora kuko twagabanya imirimo, ujye ukora ibyawe nanjye nkore ibyanjye. Nanjye sinzagusaba ngo uze guseriva ngo babaye abakiriya babaye benshi, nawe rero winsaba kwishyuza kandi twaragabanya imirimo. Umugabo rero niwe wari utwaye imodoka. Umugore akomeza kwinginga umugabo, ariko umugabo aratsemba. Uko agenda mwinginga niko agenda umujinya uzamuka uzamuka, umugabo yanga, umugore agira umujinya mwinshi, abaza umugabo ati kuki udashaka kumfasha koko? Ni gute ushobora kubura ubwenge bene ako kageni? Ese urashaka ko duhomba tugafunga imiryango? Uzi ko nibatatwishyura tuzaza dukinga umuryango burundu koko? Umugore uko avugira hejuru na bwa burakari bihita bituma umugabo nawe azamura uburakari, batangira gutongana, batangira no gucyurirana ibya kera, bose basakuriza rimwe. Noneho umugore agezaho kwihangana biramunanira, uburakari buba bwinshi cyane, afungura imodoka igenda, ayisohokamo igenda ayijugunya hanze. Umugabo mu gufata vora y'imodoka n'akaboko kamwe kugira ngo arebe arwane nayo ayihagarika arebe aho umugore aguye, nawe ahita atumuhanda ako kanya ko bari bari mu misozi, ubwo imodoka iragwa ica hejuru y'amaguru ya wa mugore. Umugore yarakomeretse cyane ndetse avunika n'umugongo, bamujyanye kwa muganga baramufasha ntiyapfa, ariko abikimuga kuko igice cyo hepfo cyose cyabaye paralize, nticyumva kugeza mu rukenyerero. Umugabo we ariko yagize amahirwe atangaje ko we ntacyo yabashije kuba, yakomeretse udukomere duke yajya kwa muganga baratumuvura turashyira. Ubu ngubu wa mugabo niwe wakira abakiriya akabaha ibyo kurya muri ya resitora yabo, akakira amafaranga akishyuza aho bahaye imyenda, akaza kugeza baterefona abishyuza, ndetse akanita ku mugore we wabaye ikimuga ukenewe gukorerwa byose. Hejuru ya kakazi ko muri resitora yongeraho n'akazi ko gufasha umugore we. Ibyo byose biturutse kuki? Ku mujinya cyangwa uburakari bagize ntibabasha kuwutsinda. Hari imiryango myinshi rero igihura n'ibibazo nk'ibyo, uburakari bugatuma bakora ibintu bishobora kugira ingaruka mbi mu mibanire yabo cyangwa bigasiga n'ibikomere bitazakira. Uburakari rero cyangwa umujinya ni ikintu tugomba kwirinda kandi gikomeye. Wakwibaza wowe nkurikiye uti uburakari cyangwa umujinya ni iki? Uburakari cyangwa umujinya ni uburyo umubiri ukoresha kugira ngo wirwaneho, urwane ku miterere y'umuntu, ni ukuvuga kuri personalite ye. Nk'uko umubiri wirwanaho ukora abasirikare iyo hari mikorobi ziwinjiyemo, niko n'ubumuntu, ndavuga icyo nakwita mu gifaransa le moi,
yirwanaho iyo hagize ikintu gishaka kunyuranya nayo. Ariko igitangaje nuko umujinya wacu cyangwa uburakari bishobora kuza nta n'impamvu nini ihari cyangwa bikaza bitewe no kwikunda, l'egoisme. Igihe cyose rero icyo twifuza ko kibaho gihuye n'impinduka, ntikibe ko twabyifuje cyangwa ko tubishaka bita bituma turakara. Ushobora kwibaza noneho uti ni gute se wagabanya cyangwa wahosha uburakari muri wowe? Gusohora uburakari ku buryo butari bwo cyangwa kuburenzaho ni uburyo bukunda gukoreshwa n'abantu benshi, ariko ntabwo ari uburyo bwiza. Niyo mpamvu iyo ubigenje utyo ejo cyangwa ejo bundi iyo habonetse akandi kantu kitambika imbere yawe na wa mujinya wari warabitse wa cya gihe cyashize, byose bibyukira icyarimwe, ugasanga ugize uburakari bwo ku rwego rwo hejuru bushobora kugutera ingaruka mbi, kwa bwatuma ugira ibintu ukora bimwe na bimwe bitari byiza. Noneho wakwibaza ute se umuntu yabasha ate gucunga uburakari bye, icyo nakwita mu Gifaransa controle, ku buryo bwiza yashobora gucunga gute uburakari bwe ku buryo bwiza? Igihe abashakanye bafite uburakari ntibashobora gukemura ikibazo na kimwe, kuko akenshi iyo umuntu arakaye aba ashobora gukoreshwa na wa mujinya, ndetse akazamuzareba ko abantu benshi barakara bagakora ibintu akicuza amaze gushira bwa burakarati kuki byageze hariya. Uzasanga rero abantu barakaye akenshi ashobora gutongana, gucira mu maso, gutukana, kurira, kumena ibintu cyangwa kubitera umugeri, gutera umuntu ikintu nimba ubonye nk'igikombe, ubonye nk'isahani, ubonye nk'ikirahure cyangwa icupa ukaba wari kubita umuntu, guhonda ku meza cyane n'ibindi byinshi ashobora gukora bigaragaza ko umuntu yarakaye. Buri wese rero agomba gushaka ikintu yakora cyamugabanyiriza uburakari, kuko ibyo ngibyo tubikoze bishobora kugira ingaruka. Nimba ukubise umuntu icupa kuko urakaye mutonganye cyangwa mutavuganye neza akajya kwa muganga, byacupe yakoze intege kukurega mu butegetsi bishobora kugutera zangaruka, bikagutera ingaruka z'uko bashobora kugufata bakaguhanira ibyo bintu wakoze. Ariko nimba dufite uburakari hari uburyo dushobora gukoresha tukabusohora kandi butagize ingaruka mbi budutera. Ubwo buryo wakoresha rero ntabwo bundi nuko ushobora nk'abantu bazi koga, ushobora kujya koga nimba ugize bwa burakari ukajya koga mu kiyaga cyangwa muri pisine ukaba wajya kogamo, kubabizi ushobora gukora siporo, ushobora kugenda n'amaguru cyangwa kwirukanka, ushobora kwasa inkwi, ushobora kukubura inzu cyangwa gukupakupa ibyatsi cyangwa kubagara cyangwa ukajya guhinga cyangwa ikindi kintu cyose cy'umurimo gishobora kugufasha gusohora wa mujinya ushyizemo ugashyiramo imbaraga. Ni ukuvuga ngo icyo kintu ugishyiramo imbaraga kugira ngo wa mujinya agasohokera muri cya kintu. Hari umugabo wakoze umunsi mukuru w'imyaka 20 yari amaranye n'umugore, bamubajije ibanga yakoresheje kugira ngo babe bakiri kumwe kandi badatongana cyane, ababwira ko buri teka iyo hari icyo atumvikanyeho n'umugore we cyangwa hari icyo barakaranyijeho ahita asohoka akajya kuzenguruka gakeya muri karitsiye batuyemo, umujinya ukagabanyuka. Noneho yamara gufata ka kuko ko hanze amaze no gusa nk'usubiye inyuma gatoya atakiri muri bya bibazo asa nk'uhumetse, akagaruka bakaganira kuri cya kibazo nta burakari bukirimo amaze kubugabanya. Buri wese rero akeneye kumenya uburyo ashobora gucunga amarangamutima ye ku buryo bwubaka bidatumye habaho intonganya n'amahane. Buri wese agomba kumenya ko ari we bwite ugomba kwirengera amarangamutima ye, ariko dukunda gushyira mu makosa ku bandi akaba ari bo twita nyirabayazana. Ugasanga uravuga ngo urandakaza yuko zibi bintera umujinya niwe utuma uburakari buzamuka, ukiyibagiza yuko uburakari ni amarangamutima cyangwa ni imimerere yawe bwite wowe uzamuye. Kibikwereka nuko ushobora kubwira ijambo rimwe abantu babiri, umwe akarakara umujinya mwinshi ariko undi ntagira uburakari agaragaza, bivuze ko wa mujinya nimba uzamutse wowe uzamuye niwe nyirabayazana wawe, niwe nakwita mu rurimi rw'amahanga responsable. Ni ukuvuga rero ko nta muntu n'umwe uri nyirabayazana w'umujinya wundi, nirukugira ni wowe uri nyirabayazana wawe kuko afite ubushobozi bwo kutegeka. Hari umugore umwe waje gusaba ubufasha avuga ati nge n'umugabo wanjye turakundana pe, ariko ni kenshi dutongana, tumaze imyaka 14 ariko ntibishira, ese ushobora kumbwira ikibitera? Ngo yabaza wari wamwakiriye. Twagerageje gushaka uko twahinduka ariko n'ubu byaranze. Ubwo n'umugore wakomezaga atubwira nyine ko bagerageje gushaka uburyo bahinduka kugira ngo be kuzajya batongana rimwe na rimwe ariko ngo byarabananiye.
reka turebere hamwe noneho ibintu by'ingenzi bikunda kuba intandaro y'intonganya mu muryango. Ari nabyo bishobora kuba byarabaye intandaro y'intonganya zo muri uyu muryango. Umugore nababwiraga mu kanya yavugaga, ushobora gusanga ibibazo bimwe na bimwe tugiye kurebera hamwe byaba ari byo nyirabayazana w'intonganya zishobora guhoraho mu muryango. Iyo umuntu ajya gushinga urugo, aba afite uko yifuza umufasha we azaba ameze, ibyo azajya mukorera. Iyo rero ibyo wifuje usanze ntaho bihuriye n'ukuri, ni ukuvuga ukabona uko wamwiteze siko ameze, icyo gihe bituma havuka imbogamizi mu bumuntu bwawe, bigatera n'icyumviro cy'umujinya rimwe na rimwe ariko utagaragara. Niyo mpamvu akantu niyo kaba gato mugenzi wawe akoze, wa mujinya uhita uhaguruka, ugasanga umuntu abanye n'undi imyaka 10-15 kandi batongana kenshi nta n'ikintu kigaragara bapfuye, biturutse kuri kwa kuntu yatengushwe n'uko umufasha yari yiteguye yari yiteze atari we yabonye, ariko kuko aba yasinye yasezeranye akemera akamugumana, ariko ka kantu akabura kuntu akakira, akavuga ati nzakakira buhoro buhoro, ariko akantu kose agakoze gatoya kakamwibutsa na bya bindi ko byari yiteze atari byo yabonye. Ikindi kintu gikunda kuba intandaro y'intonganya ni itandukaniro ry'imyumvire n'agaciro duha ibyangombwa mu buzima. Umugabo ashobora guha agaciro kanini ko kuzigamira urugo, umugore we akumva ko ikigomba kuba nyambere ari imibereho, ni ukuvuga kubona icyo barya, kubona icyo bambara. Kabone nubwo umugabo yavuga ati ndatwihangane iki kintu imyenda tureke kuyigura wenda iki gihe, reka tubike amafaranga tuboneho ahagije tuzagura umurima tuzagura isambu tuzubaka inzu, ariko ibyo umugore we ntabyumve ko ari cyo cyihutirwa, bakumva ko cyihutirwa ni imyenda bambare neza, ibyo by'imirima n'amasambu bizaba biza nyuma. Umwe ashobora rero gushyira imbere gusura ibyarimwe no kwidagadura, akumva ko ari byo yashyiramo amafaranga. Undi we akumva yashyira amafaranga mu gutaka no gutegura aho batuye. Umwe ashobora kumva ko undi yamwubaha akemera ibyo amubwiye atamugishije impaka, ariko undi we akumva ko baringanira bose bakajya bafata icyemezo kimwe. Icyo gihe rero uzasanga uwo muryango umaranye igihe ariko ukazajya uhura n'intonganya buri teka iyo havutse ikibazo cyo guha agaciro no gushyira mu bikorwa ibyangombwa kuko tutabyumva kimwe. Ni ukuvuga ngo bazajya babana neza nihagira icyemezo cyo kuvuga ngo bajye gutembera, kuko umwe atumva ko gutembera ari cyo cy'ingenzi ari cyo cyangombwa, havuka intonganya. Niba havuka icyemezo cyo kuzigamira urugo, undi atumva ko ari cyo cyihutirwa, havuka intonganya. Haceho ikindi gihe bameranye neza, uko azajya havuka ikibazo cyo gufata icyemezo mu buzima kireba iby'ibanze mu buzima, mutacyumva kimwe, umwe afite uko acyumva n'undi afite uko acyumva, umwe ufashe icyo cyemezo utacyemera azajya agira ati atongana za ntonganya zivuke. Indi mpamvu ni uko umwe mu bashakanye yumva atagikunzwe. Mu buzima buri wese akeneye ibintu bitatu by'ingenzi: icya mbere ni ugukundwa, icya kabiri ni ukwitabwaho, icya gatatu ni ukubahwa. Nubwo dukeneye ibyo byose ariko icy'ingenzi kurusha ibindi ni ugukundwa. Ikibazo gikomeye rero ni uko bitoroshye gupima urugero rw'urukundo, aho dushobora kurupimira gusa ni mu bikorwa. Hari umuryango umwe wagiye kwivuza ku mujyanama umuntu ushinzwe kugira inama ingo, noneho umujyanama abaza uwo muryango ikibazo ufite. Umugore niwe wasubije avuga ko umugabo we atakimukunda. Noneho umujyanama nyine uwo muganga aramubaza ati se ubirebera he ko umugabo wawe atakigukunda? Umugore ati iyo nambaye neza ntacyo abona kuko ntabyo ambwira, naba nasokoje neza ntabyo ambwira, naba natetse neza ntacyo ambwira, ikintu cyose mba nakoze kidasanzwe ntabwo ambwira ko kimeze neza ngo menye ko yakibonye kandi anashimire. Umuganga abaza umugabo ati se ukunda umugore wawe? Umugabo asubiza ko amukunda cyane rwose, ko n'ikimenyimenyi yamuherekeje kuza kwa muganga. Yongeraho wa mugabo ati ni kenshi mufata akaboko nkamukurura nkamukoraho, ni kenshi mucaho nkamukorakoraho. Umugore ahita asubiza ako kanya batamuhaye n'ijambo atarindiye nuko muganga amubaza ati oya, ibyo si urukundo kuko ibyo nabyo ubikora ari uko hari ikindi ushaka. Njye rero mbona ko ibyo atari urukundo, ahubwo ubikora ugambiriye gushaka uko twasabana nk'umugabo n'umugore. Intonganya zabo rero zizakomoka kuko umwe abona urukundo ndetse nuko arwerekana. Umugabo we yumva ibyo akora bihagije ko ari urukundo aba yamweretse, ariko umugore ibyo ntabifata nk'urukundo ahubwo abifata ukundi. Imiryango myinshi rero yakwirinda intonganya iramutse imenye uko buri wese yumva urukundo kuri we, icyo ari cyo n'uko yabigaragarizwa.
niyo mpamvu rero byabakabaye byiza umugabo abwiye umugore ati kugira ngo umenye ko nkunda nuko ukora ibi nibi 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 umugore nawe akabwira umugabo ati ibimenyetso byanyereka ko nkunda nibi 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 noneho buri wese akajya akora bya bindi agendeye kuri bya bindi kuko ushobora kuba ukuzi ugaragariza urukundo mugenzi wawe atari ko we abibona bikeneye ko mwabiganiraho rero hari ubushakashatsi bwakozwe kugira ngo barebe ibitera intonganya mu miryango ariko uretse ibyo twavuze hejuru basanze amakimbirane menshi aturuka ku mafaranga uko akoreshwa mu muryango ikindi babonye ni ukutaganira mu muryango ngo umwe abwire undi ikibazo afite amusobanurire bagire igihe cyo kuganira bari kujya bahurira ku meza gusa baje kurya bahure bahujwe no gusenga baryame ariko ntibagire igihe cyabo bwite cyo kuganira abana ni ukuvuga ibibazo by'abanisha gutuma umuryango ugira intonganya zihoraho kubera abana ikindi ukuntu mukoresha igihe ndavuga igihe nuko mukoresha igihe cyane uzasanga abantu babipfa cyane hari abantu bakunda nimba mufite gahunda mugomba kujyamo ugasanga umugore ntari kuri gahunda isaha igeze ataritegura nimba ari abantu mugomba guhurira ugasanga igihe cyane uko mugikoresha ese nimba ari amasaha yo kujya kuryama ugasanga ageze mutari mwarangiza imirimo yo mu rugo mbese uko mukoresha igihe bikaba byajya biba intandaro yo gutongana mu muryango hari n'imiterere y'umuntu hariho abantu bateye ukuntu kutoroshye cyangwa bafite imiterere ituma bahora bagira amahane ngira ngo mwara twarabibonye mu kiganiro cy'ubushize aho twavugaga ku miterere y'abantu ari nakwita personalite hari abantu bafite imiterere itoroshye kubana n'abandi bafite imiterere yoroshye cyane kubana ababyeyi nabo bashobora kuba intandaro y'amakimbirane mu rugo aha cyane ngira ngo murabizi kubyerekeranye n'imibanire y'abakazana nyabanyirabukwe cyangwa baramukazi babantu ko bikunda kugira ikibazo iyo umuhungu yitayeho cyane wo mu muryango we umugore akabigiraho ikibazo cyangwa yakwita ku mugore we abo mu muryango bakabigiraho ikibazo cyangwa uburyo mufasha imiryango yanyu nimba ufashije mushiki wawe cyangwa ufashije murumuna wawe kwiga cyangwa hari amafaranga yandi umuhaye wo mu mubana ntabibone yuko ari ugufasha bisanzwe akabona kurimo gusahura urugo bigatangira kubyara amakimbirane idini ni ukuvuga idini ni ukuvuga idini cyangwa itorero uzasanga ari imiryango myinshi ugasanga umwe yahinduye icyemezo nta kijya gusenga uko bikwiye nta kurikiza gahunda uko bikwiye ariko ugasanga undi ntabyumva kimwe nawe ahubwo bitangiye kubabera impamvu y'intonganya ndetse ikindi kintu bashyira mu bushakashatsi bwasanze gikunda kuba impamvu y'intonganya ni akazi ni ukuvuga akazi gashobora gutuma utaha amasaha yatinze cyangwa akaba ariko ushyiramo imbaraga zawe zose ukaba ari kubaho igihe kirekire umuryango ntiwongere kuwuha umwanya munini ukawuha akazi kawe bikazabyara rero intonganya ikindi kintu nabwo ubushakashatsi bwawe gishobora kubyara intonganya mu muryango ni imibonano mpuzabitsina ubuzima bw'iki gihe ubu bwabaye ingumi ku buryo umugore n'umugabo bose bahaguruka bakajya guhahira urugo umugore yataha ananiwe akongeraho n'imirimo yo kwita ku rugo rwe ndetse n'abana ibyo bikongera akazi ndetse akagira n'imvune nyinshi cyane umugabo ntabe yamufasha akazi ko mu rugo ibyo rero nabyo bikunze kuba impamvu y'intonganya no kurakaranya ubwo bushakashatsi rero bwerekanye ko imyaka mumaranye nta tandukaniro rinini rihari ryo kuvuga ngo aho ngaba barasazanye ntibagitongana cyane cyangwa ntibashobora gutongana kuko ngo mumaranye imyaka runaka intonganya ziba zirangiye oya kuko bwerekanye ko ubwo bushakashatsi ko abacyubaka urugo babandi twita aba jeune marié batongana kenshi kubera kwigana umwe ataramenya undi aho buri wese aba agomba kwiga imico akiga imiterere ya mugenzi we ndetse akiga no kubana n'undi ibyo rero byongera intonganya muri uwo muryango abamaze imyaka nakuvuga mike no kuvuga amaze imyaka 10 15 20 25 nabo bakunda gupfa cyane cyane ubwo bushakashatsi bwerekanye ko bakunda gupfa ikibazo cy'amafaranga naho abakuze no kuvuga abasazanye nabo bajya barakaranya rimwe na rimwe kuko baba barabayigeze nk'aho ku rwego nakwita kuba barabaye nk'abavandimwe none ugasanga nabo bajya batongana rimwe na rimwe ariko bo ubwo bushakashatsi bwerekanye ko batakunda kurakaranya cyane nk'abandi bakiri batoya kuko umwe uzasanga kenshi ageze aho ibyo umwe avuze undi akakubwira kwirinda intonganya no kuvuga ko bakuze bagomba gutanga urugero akarekeraho ngo agaceceka ntashake kukwerekana igitekerezo cye murabizi ko umuntu aba afite imico ye nuko ateyekwe kwa wenyine kugira ngo abantu babiri rero batandukanye bahure babane ubuzima bugende neza nuko bamenya kugira ibiganiro byubaka
ntabwo mushobora gutekereza buri teka ku kintu ngo mukemeranyeho, ariko mugomba kukiganiraho mukagifataho umwanzuro unogeye buri wese. Mugiye mubona ibintu byose kimwe, umwe muri mwe yaba adatekereza hatekereza umwe gusa, undi akemera iby'undi amubwiye. Ahandi ashaka kuvuga ngo nimba umugabo avuze ati twubaka inzu, umugore ati yego, ni umugore aje akaza ati tugura imyenda, umugabo ati nta kibazo, bwacyo umugabo ati ariko ndiva twajya gutembera, umugore ati nta kibazo tugende, ubukeye umugore ati uriya mwana tumuvanye muri rino shuri tumushyire muri ririya nubwo rihenze ariko tuzaryishyura, umugabo ati yego. Ni ukuvuga ngo igihe cyose icyumwe agenda avuga undi yemera undi yemera undi yemera, uwo muryango ntabwo wabaho kuko ntabwo dutekereza kimwe cyangwa twemeranye ibintu kimwe. Ni uko icyo gihe babi ikimenyetso kiri muri uwo muryango ni uko umwe muri baba adatekereza ahubwo atekereza uwafashe icyemezo. Ni ukuvuga ariko igihe ubyemera gutyo hari ibyo ushobora kwemera kugira ngo wirinde intonganya, ariko mu mutima wawe utabyemeye hajya n'ikintu kibibamo ukazasanga utangiye gutwama mugenzi wawe wafashe icyo cyemezo, bikaba byabyara intonganya nabwo nyuma yaho. Iyo umwe rero atekereje icyemezo runaka cyangwa agize igihe cyo gufata icyemezo runaka abigeza ku wundi, nawe akamubwira uko abyumva, kwa kutameze nk'uko abishaka mukabiganiraho kugeza igihe mufatiye umwanzuro umwe kandi mwisobanugiye. Iyo mudafashe iyo nzira rero niho buri wese yanga guca bugufi ashaka ko ibyifuzo bye ari byo bijya imbere, ubwo hakavuka intonganya. Wowe nkurikiye kunyakira amajwi yawe ushobora kwibaza uti ese iyo igihe cy'intonganya cyangwa cy'uburakari kibayeho wabikemura uti? Hari ibintu by'ingenzi ugomba kwifashisha kugira ngo ubashe gukemura ikibazo mufite. Icya mbere, ugomba gushaka umwanya nyawe nk'uko twabivuze mu biganiro by'ubushize. Iyo ubitse ibyo bintu ejo bifata indi ntera, hakiyongeraho ibindi ugasanga noneho bibaye byinshi ku buryo kugira ngo ubyikure mu bikubera inzitane. Icy'ingenzi, ntuzagerageze gukemura ibibazo byibura mbere y'amasaha abiri ngo ujye kuryama, kuko umunaniro uvanze n'umujinya cyangwa n'uburakari uca intege umubiri ku buryo n'ubwonko buba butagitekereza neza, bityo aho gukemura ikibazo ahubwo bikaba byakongera umunabi. Icya kabiri, gushaka ahantu heza, ni ukuvuga ahantu mwakemurira cya kibazo. Mu ruganiriro hagombye kuba ahantu mwavuganira ibibazo byanyu. Mu cyumba muraramo ntabwo ari ahantu mukemurira ibibazo bitagenda. Nubwo imiryango myinshi ariho icocera ibibazo bitagenda, hagombye kubafasha kuruhuka imihate n'imiruho muba mwiriwemo ndetse no kubafasha gusabana. Inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe zemeza ko ari byiza gushaka ahantu mwicara mwembi murebana mukaganira nta mpungenge z'abana cyangwa abashyitsi bakwica icyo kiganiro cyanyu. Ubwo ahantu hamenyerewe ko habafasha izo nzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe zijya zibasaba abantu no guhindura ahantu mukava mu rugo mukajya ahandi hantu. Mushobora kujya muri hoteli, mushobora kujya muri resitora, mushobora kujya mu busitani n'ahandi hantu nyaburanga cyangwa hadani mwabona umwanya wo kwicara mukaganira hatuje kandi muri mwenyine. Niba ibyo bidashoboka, mushobora kubikorera mu rugo ariko amasaha abana baba badahari, kandi abagira za telefoni zira zigendanwa bakazifunga kugira ngo mutaza kugira ikintu cyabarugoya muri cya kiganiro cyanyu. Icya gatatu mugomba kumenya, mugomba kwemeranya icyo mugiye kuganiraho. Mu yandi magambo, ni ugushyira ku murongo w'ibyigwa hariho iki. Niba hari ikintu mwarakaranijeho nicyo mugiye kuvuganaho, mugishakira umuti. Hari abaganira rero bakava ku kintu kimwe bajya ku kindi, bagatandukana nta na kimwe barangije kubera kutagira umurongo ngenderwaho bihaye. Cyangwa mwahagera mugiye kuvuga kuri cya kibazo mugatangira ibyo hirya n'ibyo hino, kandi bikaza kubatwara igihe, none ugasanga cya kibazo nyamukuru mugiye kwigaho mutashye ntacyo mukivuzeho, ko mwatinye kukivuga kubera ko cyabateye ahari intonganya, ukaba wenda ufite ubwoba uti zongera zigaruke. Ariko nimba muhagurutse murwo muvuze muti tugiye kwicara hano hantu tuganire kuri kino kibazo cyatumye dutongana, gituma urakara, gituma mvuga nabi, gituma bigenda gutya, tushaka kujya kukiganiraho, impamvu mugomba gushyira ku murongo w'ibyigwa icyo mugiye kuvuga. Icya kane, mugomba kwiha igihe muganira, mugomba kwiha igihe cyo kuza kuganira kuri iyo ngingo mukiha iminota runaka. Akenshi ubushakashatsi bwinshi byemeza ko iminota 30 kugeza ku isaha bihagije kugira ngo mubashe gucoca ikibazo, ariko icyo gihe gishobora kwiyongera kikagera ku isaha n'igice iyo ikibazo gikomeye. Iyo birenze ubwo nuko nta mwanzuro muri bubashe gufata, cyangwa bitihise akaba ari uko mudashaka, umwe muri mwebwe adashaka kugira ngo ace bugufi. Icyo gihe rero ntacyo bimaze kukomeza kumara igihe kirekire, ahubwo byaba byiza
ko mwabihagarikira aho ngaho mukavuga muti turananiwe tuzakomeza ubutamukiye kindi giye muzakivuganiraho bukeye cyangwa umunsi ukurikiyeho ariko iyo igihe kirekire kimaze mukamara amasaha 2 3 muvuga kuri cya kintu kimwe uzasanga kenshi musubiramo amagambo amwe amwe mugasubiraho mwatangiriye ntimugire umwanzuro mufata ahubwo bikaba byabaviramo n'izindi ntonganya icya gatano mugomba kugenderaho no gushyiraho amategeko aza kugenga ikiganiro cyanyu kandi mukayemeranywaho no kuvuga mu mbere ko mujye kucoca cyakibazo muranze mukavuga ati tugiye kwiha amategeko tuza kandi kugenderaho no kuvuga ngo aya mategeko nayahe nta muntu numwe muri mwebwe wemerewe gutonganya undi cyangwa kumusuzugura nimba mugiye aho ngo mugiye gukemura ikibazo ntimugiye mugiye kongera kuvugana nabi ni kuri mwishyira ryo tegeko ryo ko nta uza gusuzugura undi cyakuza gutonganya undi buri wese agomba kuryubahiriza ntawubwira undi amagambo yo gutera ubwoba uzasanga abantu benshi bakunda gutera ubwoba ngo utabigenza gutyo gyewe tubirekeraho nziyahura cyangwa utabigenza gutyo nzahukana nigendere ngusigire abantu bana ugasanga atangiye gutera mugenzi we ubwoba ibyo ntabwo ari byo nta magambo yo guterana ubwoba mugiye kubwirana nta gutesha agaciro ababyeyi nimba ari ikibazo cyaturutse wenda urugero nko ku babyeyi nta kuza gutesha agaciro ababyeyi baba b'umugabo cyangwa b'umugore cyangwa umwe mu muryango w'umufasha wawe ni ukuvuga niyo mutangiye kugenda ukavuga ati mama wawe uriya ni we wabiteye cyangwa mushiki wawe uriya ni iki iyo utangiye kubwira nabi mushiki w'umuntu kandi urimo kumubwira icyo gihe bitangiye kugenda nabi nimwibuke cya gihe turimo mu biganiro twigeze kugira ubushize mbabwira ukuntu ababyeyi bashobora kuganira n'abangavu n'ingimbi hari ahantu twavugaga ko nimba ushaka kugira ngo inshuti z'umwana wawe agendana nazo ugomba kuzigira inshuti zawe kugira ngo ubashe kumenya ese iyo groupe ikora iki iryo huriro ryabo nta mico mibi bafite ntaki ariko nimba utangiye gutesha agaciro inshuti ze mubwira uti bari abantu ugendana n'ibiraranda bazi uriya mukobwa ntagira ikinyabupfura ukuntu asa agasuzuguro ibyo byose bituma ahita n'ibyiza kumubwira nyuma yaho atabiha agaciro kuko tangiye nabi naho hagati y'umugabo n'umugore ni byiza ko wirinda gusuzugura umubyeyi cyangwa umwe w'umuryango washatsemo nta gutesha agaciro imiterere ya mugenzi wawe ko nimba utangiye kugenda ukamubwira ati iyo nda yawe dorwo nta no kuvuga ngo ndivuga ngo urwo ruda rwawe kuno rumaze kungana ibyo bibere byawe ukiyibagiza ko umushaka ibyo byose nta byarafite nta gutesha agaciro imyumvire ya mugenzi wawe kuko nimba utangiye kumubwira uti nubundi ntugira ubwenge sinzi niba ntujya uva kwizima nicyo tuje gukora ngaha sinzi icyari cyo icyo gihe bituma umuca intege ku buryo byica ya gahunda y'ikiganiro cyanyu ikindi kintu mugomba gushyiraho nk'itegeko nta kutizera ubushake bwa mugenzi wawe uzasanga umuntu utangiye kuvuga cyangwa nimba mugize icyo mwemeranyaho ugahita uvuga ngo ha ubundi se ibi twemeranyijwe ntitubisiga aha ngaha icyo gihugu bivuze aba yeretse mugenzi we ko nta cyemezo ajya afata icyo gihe nta cyizere abamugaragarije icyo gihe rero ntabwo bishobora gutuma cya kiganiro cyangwa bya byemezo mwafashe bizajya mu bikorwa nta wemerewe gutongana cyangwa gukubita mugenzi we cyangwa kuvuga nabi cyangwa kuba yamukomeretsa cyangwa yamukorera ikindi kintu kibi nta n'umuntu wemerewe guca undi mu ijambo nta wemerewe kuvugira hejuru nta n'uwemerewe gukoresha amagambo yose arimo icyo nakwita nk'agasuzuguro usuzugura mugenzi wawe nimamara kwishyiraho ayo mategeko mukayashyiraho mugomba gukurikiza bizabafasha ko muvuga mwitonze mugashyira hamwe mwirinze bya bindi byose kuko uzasanga n'umuntu honganya hava mu kanwa kacu dutonganya havamo amagambo asuzugura atesha agaciro amagambo intonganya ariko nimba mwibishyizeho amabwiriza ati ibyo tugiye kubireka tugiye kuganira kino kintu umwe ajya avuga undi amutega amatwi kandi avuga ikintu uko kimeze kandi amwubashye n'undi avuge gutyo ibintu bigenda neza hari n'ibindi bintu ugomba gukora rero ikintu ugomba gukora mugomba kwirinda bishobotse byakabaye byiza ko mutagomba gutandukana mudafashe umwanzuro hari nababwiye ngo nimba binaniwe gukemura icyo kibazo kikaba kimaze amasaha 2 3 noneho muvugane uburyo kimwe kivugaho ejo cyangwa ejo bundi ariko byakabaye byiza mutandukanye mufashe umwanzuro ibyo biganiro byanyu rero bigomba gukorerwa ahantu hamwe nyine muri babiri kuko mujya gutongana mutongana muri babiri no kujya gukemura ibibazo rero mwagombye gukemura ibibazo muri babiri kuzanamo abandi bantu bikorwa iyo ibyo byananiranye ariko mukurikije izo nzira zose nimwakenera ko hari undi muntu uzamo kuko mwebwe ubwanyu mwabasha kubyikemurira kandi ikintu mugomba kumenya ni uko mutaje kurebera hamwe utsinda cyangwa utsindwa kuko ntabwo mwaje mu irushanwa ahubwo mwaje gushaka igisubizo mwemeranyijweho kandi mwembi kizanabafasha gukomeza urugo rwanyu
mugomba kwicara rero mukaganira murebana amaso ku maso kuko nibwo uzabasha kureba imiterere n'imimerere n'imihindukire ya mugenzi wawe. Mwiga ingingo ku yindi. Uko icyo kibazo cyatangiye mukore urutonde rw'ibisubizo bishoboka mugende mubisuzuma kimwe ku kindi. Mwemeranye ku gisubizo kibanejeje mwembi kandi kidafite ingaruka kuri mwembi. Cyangwa se niyo gifite ingaruka zikaba ari ingaruka mushobora kwihanganira kandi mwabyumvikanyeho mwembi. Nyuma yo gushaka umwanzuro rero mugomba kwishimira icyo gikorwa mukoze. Mukabwirana amagambo meza akomeza urukundo. Kandi nimba mufashe icyemezo menya ko imba ari impinduka mwiyemeje kujya kugira. Ntabwo umuntu ahinduka mu gitondo. Ni ukuvuga nimba ufashe icyemezo uyu munsi ntabwo uzatangira kumubwira ati byandi twavuganye bigeze hehe. Oya, iyi gihe kugira ngo ugende nawe umufashe nimba arakubwira ati ndashaka guhinduka nitware ntya mufashe kandi umuhe igihe ujye umwibutsa rimwe na rimwe tibimeze gutya bigenze gutya niko twavuganye bizamufasha kumva ko hari umuntu umwitayeho kandi umufasha ariko nutangira kongera kubimucyurira umubwira ati aha naka kanya urabyibagiwe ibyo twavuganye ejo bundi dore mu gitondo ukuntu witwaye oya ntabwo ari bwo bwo buryo bwiza ko uzabutangiye kongera kubimucyurira ibyo bizatuma nawe ahita agira ate atangira gushaka kwirwanaho. Ikindi kintu cy'ingenzi cyane ni isengesho. Mugomba gusengera icyo cyemezo mufashe kugira ngo musabe Imana ibafashe gushyira mu bikorwa ibyo mwiyemeje. Kandi biba byiza mu masengesho ya buri muntu kujyo ku giti cye kwagira igihe asengera mugenzi we, bityo Imana izaba umuyobozi w'umuryango w'urugo rwanyu. Muri Efeso igice cya 4 umurongo wa 26 handitse ngo nimurakara ntimugakore icyaha, izuba ntirikarenge mukirakaye, kandi ntimukabererekere Satani. Naho igice cya 5 murongo wa 19 aho hakavuga ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha. Uwiteka adufashe kugira ngo intonganya duhura nazo mu miryango yacu ntizitubere impamvu yo kwicuza isezerano twagiranye, ahubwo biduhe umwanya mwiza wo gukinga amadirishya areba mu isi maze dukingure areba mu ijuru. Yesu yiteguye kudufasha no kuduhindura ingo zacu zikatubera ijuru rito kandi zitubere n'umunezero. Wari kumwe na Gataruhangara. Tekereza neza ugire ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 104.4.